Ndabashuje bene data mu izina rya Kristo Yesu. Ndabifuriza amahoro y'Imana n'umugisha w'Imana. Turashima Imana kandi ko yongeye kuturemera umwanya mwiza w'umugisha. Umunsi udasanzwe Imana yaturinze yabanye natwe. Dufite impamvu yo gushima Imana ku mpano y'ubuzima. Haleluya. Tujye twibuka gushima Imana uko bukeye uko bwije kubera yuko buba ari ubuntu bw'Imana n'umugisha w'Imana. Hari benshi baryama ntibabyuka, ibyo nkunda kubivuga. Tukabyuka twumva bababitse. Wowe nanjye rero tugize amahirwe yo kubona undi munsi. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ni wa mwanya wacu mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko tuganira ku ijambo ry'Imana reka dutangire dushima Imana. Turagushimiye Mana yacu ikomeye, Mana nziza, Mana y'urukundo, tuguhaye icyubahiro nyagora ku ngoma Imana yacu. Tugushimiye umunsi mwiza w'umugisha waduhaye, tugushimiye impano y'ubuzima, tugushimiye kurinda kwawe kwiza, wabanye natwe Mwami Imana ijoro ryatambutse, wabanye natwe iminsi yose ishize, kuva umwaka watangira Mwami wabaye mu ruhande rwacu. Ukuboko kwawe kwiza gukomeje kuturinda Mana, twebwe n'imiryango yacu n'abacu bose. Muhabwe icyubahiro n'ikuzo Mwami. Ndagushima kubw'abakunzi ba Anaweza ko bose ukomeje kubarinda no kubagirira neza. Uri Imana idukundika twitaho kandi utubera amaso, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Mana, tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuganira ku ijambo ryawe. Turagutumiye ngo ubane natwe. Mwuka wera w'Imana utwigishe, utusobanurire, uduhe kumva no kumenya, kandi ubuntu bwawe bubane natwe. Mwami Imana, haramutse hari icyadutandukanije n'ubwiza bwawe, haba mu byo dutekereza, mu byo tuvuga, haba mu myitwarire n'imyifatire, Mwami Yesu, turakwinginze kugira ngo tubabarire, amaraso yatubonekeho, kugira ngo hatagira ikintu kitambika hagati yacu nawe Mwami, kuko ijambo ryawe rivuga ngo abanyabyaha ubanga urunuka. Birashoboka ko Mwami Imana hari icyaba cyadushyize kure y'ubwiza bwawe, haba yewe haba abakunzi ba Anaweza bakurikiye ijambo muri uyu mwanya. Dusabye imbabazi Mwami, uturebere mu maraso ya Kristo umwana w'Imana nzima. Urakoze Mana ko wicaye ku ntebe y'imbabazi, izina ryawe nishimwe, uhabwe icyubahiro n'ikuzo. Reka uyu mwanya utubere umwanya w'agaciro n'umwanya w'umugisha, twese twunguke Mwami, yaba ari yewe yaba arabakurikiye ijambo ryawe. Urakoze kumvise gusenga kandi ushimwe kugiye gutangirana natwe ukaza gusozanya natwe. Icyubahiro ni cyawe Mwami Imana, mu izina rya Yesu, amen amen. Bakunzi banjye ba Anaweza, ni wa mwanya wacu nyine mwiza nk'uko twabivuze wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Fate za Bibiliya zacu, abafite umwanya dufate za telefoni zacu, hose dusigaye tubonamwo ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ryiza ry'Imana rivuga ngo uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Haleluya. Uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Birashoboka cyane ko umaze iminsi wumva inkuru z'ibibi. Birashoboka ko umaze iminsi ubona ibiguteye ubwoba. Umaze iminsi ubona ibituma wumva nta mahoro ufite, biguhungabanyije. Ariko naje kukubwira ngo uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Ntabwo uzahora urira, ntabwo uzahora ubabaye, ntabwo uzahora wumva ibikubujije amahoro. Oya, burya ibihe birasimburana. Yesu ashimwe cyane. Naje kuguhanurira nkubwira ngo uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Amatwi yawe azongera kumva inkuru z'ibyiza. Nubwo umaze igihe nyine ari ibibi wumva cyangwa ubona, ariko naje kukubwira ngo uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Erega siko bizahora kubategereza Uwiteka. Haleluya. Reka tujyane rero mu ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yeremiya ibice 33. Yeremiya ibice 33, abasomyi ba Bibiliya. Reka duhere ku murongo waho wa 10. Uku ni ko Uwiteka avuga ati, aha hantu aho muvuga ngo ni amatongo hatakiba umuntu, bona n'amatungo, ndetse no mu midugudu y'Ubuyuda no mu nzira z'i Yerusalemu zasibye, zitakinyurwamo n'umuntu cyangwa umuturage cyangwa itungo. Aho hantu hazongera kumvikana ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero, ijwi ry'umukwe n'ijwi ry'umugeni, ijwi ry'abavuga bati, nimuhimbaze Uwiteka Nyiringabo, koko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. N'ijwi ry'abazana ibitambo byo gushima mu nzu y'Uwiteka, kuko nzagarura abo mu gihugu bagiye ari imbohe bakaba nka mbere. Ni ko Uwiteka avuga. Uku ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga ati, aha hantu habaye amatongo hatakigira umuntu cyangwa itungo, no mu midugudu yaho yose
hazongera kuba ibiraro by'abashumba, hazacyura imikumbi yabo. Mu midugudu yo mu misozi miremire no mu midugudu yo mu bibaya no mu midugudu y'ikusi no mu gihugu cya Benyamini n'aherekeye i Yerusalemu no mu midugudu y'Ubuyuda, intama zizasubira kunyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo azibara. Niko Uwiteka avuga. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Aha hantu hari harabaye ibyago byinshi, haba gupfusha kwinshi, haba kwangirika gutangaje guteye ubwoba niba wabyumvise. Yesu ashimwe cyane. Amatungo arapfa, haba ibyago n'amakuba, haba kuboroga, haba agahinda gakabije. Yesu ashimwe cyane. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo aha hantu havuzwe ko ari amatongo, havuzwe ko nta cyiza kizongera kuhaba, havuzwe ko nta matungo azongera kugaragara kuri uyu musozi, havuzwe ko inzira zasibamye nta bantu bakihanyura, hacecetse nta buzima bugihari, ngo hazongera kumvikana inkuru z'ibyiza, hazongera kumvikana ijwi ry'abahimbaza Imana bavuga bati nimuhimbaze Imana koko imbabazi ze zihoraho iteka. Inzira zasibamye zizongera kuba nyabagendwa, abantu bazongera kugera kuri uwo musozi, abantu bazongera guhura, bazongera kugira ibirori, bazongera kwishima, amatungo azongera kuragirwa kuri uwo musozi, ibiraro bizongera kuzura. Yesu ashimwe cyane. Mwabyumvise ngo intama zizongera kunyura munsi y'ukuboko kwa nyirazo azibara, amatungo azongera kurisha kuri uwo musozi. Haleluya. Ibyago n'amakuba byatwikiriye aho hantu, jye Uwiteka nje kubirangiza. Hagiye kongera kumvikana ijwi ry'impundu. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ngo aha hantu aho muvuga ngo ni amatongo hatakiba umuntu, bona n'amatungo. Aho muvuga ngo habaye amatongo hatakiba abantu, bona n'amatungo ntayakihaba, ngo aha hantu hazongera kumvikana ijwi ry'impundu. Yesu nashimwe cyane. Hazongera kumvikana ijwi ry'impundu, abantu bazongera gusurana, bazongera kugira umunezero. Abanyazwe bari batuye aha hantu nzabakura mu bunyage mbagarure mu gihugu cyabo, bazongera kunezerwa, bazongera guhinga inzabibu, bazongera gutunga batunganirwe. Haleluya. Naje rero nawe kuguhanurira mwene data, wenda amatungo yashize mu kiraro, wenda ubutunzi bwawe bwashize ubureba, ibyawe byagiye byangirika, n'akazi wenda wakavuyeho, ubucuruzi bwawe bwaranze, abana ntibigenda neza, wenda indwara zabaye indwara, umaze iminsi ibyago n'amakuba bisimburanwa mu rugo rwawe, intimba ari nyinshi, wibaza ngo ariko si ibyanjye bizahereza hehe, ntacyo ukora ngo kigende, ibintu byose byarahungabanye, nta nkuru z'ibyiza, urabyukira mu bukeye ubwoba. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ntacyo ukora ngo kijye ku murongo, ariko naje kukubwira ngo haracyariho ibyiringiro. Birashoboka rwose ko wakongera kumva inkuru z'ibyiza. Imana yacu ni Imana inyuranya ibihe, kandi ijambo ryayo riratubwira ngo siko bizahora kubategereza Uwiteka. Kandi reka nkubwire nshuti yanjye, ntabwo warira igihe cyose. Ku ijambo ry'Imana riravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu ninjoro, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Ijambo ry'Imana niko rivuga muri Zaburi. Ndagira ngo nkubwire rero nshuti yanjye yuko utazahora urira. Imana yacu irahindura, igasazisha ibihe byari by'umubabaro bigasaza bikavaho, hakaza ibihe by'umunezero. Imana ni Imana ijya icyura igihe cyari kiriho kirambye kikavaho, kuko nta bihe bihoraho, inyuranya ibihe. Imana ifite ukuboko guhindura ibyanze guhinduka. Mwene data, naje kukubwira ngo uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Humura. Yego bimaze igihe bimeze nabi, ariko naje kuguhanurira nkubwira ngo uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Uzongera uhinge bikunde, uzongera ukora akazi bigende neza, uzongera ucuruze ubucuruzi bwawe butere imbere. Imana ije kunyuranya ibihe mu buzima bwawe, ije guhindura ibyari byigize imisozi bihindura ibibaya.
hazongera mu rugo rwawe, mu buzima bwawe kumvikana inkuru z'impundu, hazongera kumvikana inkuru z'ibyiza, uzongera useke, uzongera usohokere mu mbyino z'abanezerewe, uzongera ubona ibyiza mu buzima bwawe. Ntabwo uzahora uri iteka, koko Imana ibereye maso abayitegereza. Icyo nakugiraho inama mwene data, ikomereze kuwiteka. Nshuti yanjye, wowe mukunzi wa anaweza, ikomereze kuwiteka. Ongera umwisunge, ongera umwiyegurire, ongera umwiyegereze, ongera ugendane nawe, ongera umusabe imbaraga, ongera usome ijambo, ongera ushake mu maso h'Imana, azakugirira neza. Uzongera kumva inkuru z'ibyiza. Ntabwo uzahora uri iteka, ahubwo Imana ije kunyuranya ibihe mu buzima bwawe, izakugirira neza. Humurizwa no kumenya yuko Uwiteka uri mu ruhande rwawe abasha cyane gukora ibirenze ibyo tumusaba. Imana iguhe umugisha. Uze gusoma kino gice cya Yeremiya cyose 33 kugira ngo wumve ijambo ry'Imana mu buryo bwagutse. Ngemba nkubwiyeho agace gato, ariko uze gushaka umwanya urisome, ukomeze kwaguka mu ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha. Reka dusenga. Turagushimye Mana y'agakiza kacu, soko y'ibyiringiro. Uri Nyiringabo, Imana ikomeye. Gira neza abakunzi ba anaweza. Umuntu wese wumvise rino jambo Mwami Imana yarari mu bihe by'umubabaro bisimburanwa n'ibindi, mugirire neza, umutabare Mwami, usohoze ijambo ryawe mu buzima bwe, yongere kumva inkuru z'ibyiza, yongere kubona ineza yawe, yongere Mwami Imana nzima kumva umutima uhembukiye imbere yawe. Bagirire neza bose, mbasabiye umugisha. Witeye kubiteho kandi ubahaze uburame n'umugisha, kuko uri Imana ikomeye, igira neza, ibasha gukora cyane ibirenze ibyo tuyisaba. Nta kirogoye imigambi yawe. Rero Mwami, hoza abana bawe bamaze igihe barira baboroga, ubashumbushe, kuko uri Imana ifite gushumbusha, uri Imana ifite byose mu kiganza cyawe. Ineza yawe Mwami Imana ibane nabo, babone ukuboko kwawe kwiza guhindura, kurema, gutegeka, gukuraho ibibi, kukazana Mwami Imana inkuru z'ibyiza mu buzima bwabo. Abariraga ubahoze, bari barwaye batabare. Mwami, girira neza abana bawe, bakugirireho umugisha, kuko uri byose kuba kwizera n'abakwiringira. Kandi Mwami, ntawe kwiringira uzakorwa n'isoni. Izina ryawe nishimwe. Urakoze ko mvise gusenga Mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.